ugiye kwatsa ushyiramo urufunguzo mwaramutse neza nshuti bakunzi bangufashe TV muraho murakomeye. Uyu muri kumwe ni mwarimu wanyu Emmanuel. Muribaza se ibintu byose tica kubitwigisha niko byose bizi? Ibi byose nabizi kuko nimamya ubushobozi yabyo byose ndabizi, ahubwo nakasamutwe. Ntako bisanzwe rero uyu munsi tugeze ku isomo twakwita ni isomo rikomeye riri muri kategori ya gatandatu mu makategori tugira mu Rwanda, ariyo kategori yitwa F. Ngira ngo murayireba, mu bushize nabigishe kategori A ya moto ndetse na B murabizi ko n'ubuzima bwanjye busanzwe murambigishaho. Bureyo nkoze video mukabana ndogenda yikoze babyatewe n'abanyeshuri bagiye bambwira ati dusubiremo ira video, ntago twabimvishe neza wongera nkayibasubiramo kugira ngo bayumve neza. Uyu munsi rero murareba iki kintu mpagazeho, iki ngiki ni machine. Iyi rero machine mubona mureba ahangaha, iyi ni kategori F. Nagira ngo rero tuyige muri makeya, ese iyi machine yo ikorwa ite, bigenda biti. Iyi machine mureba ntago igoranye rwose, ni machine. Ibintu byayo ibikorera aho ngaho, ntago igombera ngo kujya kure, ntago mugomba ngo kujya mu mihanda, kuko izi ngizi niyo zigenda ntago zemere kugenda mu muhanda urugendo runini. Izi yo bazitwara, ubundi gazeti ivuga ko barazipakira kugira ngo bazitware. Rero iyi mashini mureba igira igikinga hejuru, ibisaka hejuru, kugira ngo mu gihe wicayemo, umuyobozi yicayemo atabasha kunyagirwa cyangwa se wenda ngo abashe kuba izuba ryamwica mu gihe ari mu kazi arimo gukora. Ikindi igira igice cyo kwicarwamo, ariko aba ari umuyobozi umwe, kuko ntabwo igira ahantu undi muntu yakwicara. Igira rero umwanya umwe w'umuyobozi, ari we muyobozi wacyo. Ntabwo ijya igira imyanya runaka y'abandi bantu bakwicaramo, kuko umva ni mashini uyikoresha n'umwe niwe ugomba kwicara ahangaha muri uno mwanya. Iyo rero turangije igira kandi n'icyo bita umugozi wo kwirinda ibyago, dore nguyu nta nubwo ugomba nayo, kuko nayo igomba kugira impanuka, igira umugozi wo kwirinda ibyago ugomba kuwambara. Iyi rero mureba murabona ko ifite amapine ane, hari irya hariya, hari ibya, ariko murabona ko utw'inyuma n'utw'imbere ntago aya mapine areshya. Iyi mashini rero iri mu bwoko, nababwira ubwoko bwayo, ni mashini twita forklift. Bango urumva ko lift iraliftinga, mbese bango izamura ibintu irapakira, ikunda gukoreshwa mu nganda. Iyi ngiyi ikoreshwa mu biga by'indege, iyo bapakurira indege bashyira mu makamyo runaka cyangwa se bashyira mu mastoke, ni iyi ngiyi bakoresha. Noneho rero nayo igira icyo bita vola, igomba kugira vola nyine, direction, kugira ngo kuko nayo irakata. Ariko rero ikatira inyuma, ntabwo ikata nk'uko imodoka ikatira inyuma, yoyo ikatira hano inyuma, ngira ngo muraza kubireba mu mwanya muto. Igira rero kuko tugira iyo bita manuel, ikagira na automatique, ariko iyi ngiyi ni mashini ya automatique, ari nazo tumaze iminsi turi gukoresha muri ino minsi. Icyo ubona ni feriyamu yayo,
igihe ushyizemo ugiye guhagarara umwanya munini udahari ugomba gushyiramo ino feriya. Ikindi rero igira kano kantu mubona ni agashyiramo vitesi. Iyo ushaka kujya imbere uragasunika hano ukagera powe moro, hano kujya inyuma ukagasubiza inyuma, ngira ngo muraza kubireba. Hari utundi tuntu turi hano, dore ngutu ikintu turi kidufasha hari ukuzamura amasuka kugira ngo ujye gutwara umuzigo, hari ukuwiyegereza ndetse no kuwiyaka. Ibi byose dukoresha utu tuntu, ngira ngo muraza kubireba. Rero reka tujye imbere, turebe kino gice cy'imbere cy'amasuka kugira ngo nyibasobanurire. Murabona aya masuka abiri, aya ngaya yagenewe gushyirwamo umuzigo. Ubu nanjye mpagaze hano gishobora kunzamura kikageza hariya bitewe n'uko umuzigo rero ugomba kujyamo hano hagati na hagati. Noneho iki ngiki nicyo gifashi gifata wa muzigo kikawujya kuwushyira mu ikamyo cyangwa se ibi rero byose bifite umumaro kuri iyi mashini. Ubu rero tugiye gutangira tubibereke ukuntu bikora, ariko mbere y'uko tubanza kubibereka turabanza tubereke we munyeshuri uri gukurikira kuri Ngufashe TV. Uyu nguyu niwo bita umuzigo. Ibi tubifata nk'umuzigo, ahangaha tuhafata nko muri stoke. Ahangaha turi, iyi ni stoke turimo. Uyu ni umuzigo wacu, ino mashini ikeneye gukura muri stoke ikaza kuwupakira hano muri kamyo. Iki tugifata nk'ikamyo, iki tugifata mu rwego rw'ikamyo. Iyi ni ikamyo yacu. Ubu rero uba ugomba gukora icyo bita kuvana ibintu muri stoke ukabipakira mu ikamyo, kuvana ibintu mu ikamyo ukabishyira muri stoke. Nicyo kizamini ukabikora mu minota itarenze 7. Rero kuko turi kubigisha dushobora no kurenza iyo minota. Reka rero dutangire tubereke muri makeya ukuntu bikorwa. Urabanza ukinjira muri mashini yawe, ukambara wa mukandara wawe wo kwirinda ibyago, dore nguyu. Iyo umaze kuwambara nta kintu ugomba gukora uretse guhita watsa mashini. Mashini yacu yarangije kwaka. Noneho iyo turangije kwatsa mashini yacu urumva dufashe feri. Iyi feri turayifite hano, iyi feri ifashe, iyi ni akisilateri kariro. Uhita ukuramo icyo bita, ukuramo vitesi wenda kuko urabanza ukazamura amasuka. Rebera ugakora icyo bita kwiyegereza, warangiza ugashyiramo vitesi. Iyo ugeze aho ugorora amapine, ubanza usubira inyuma gato. Ugorora amapine kandi icyo tuzi inyuma yawe uretse kuyagorora. Usubira inyuma gato. Rero ubona ari kugenda ukate yose hariya. Yes, ubu ngubu icyo agiye gukora rero agiye kuhindukiza imashini ihita ireba aho umuzigo uri. Aba agomba kuzana amasuka yiwe ariko hano hagati na hagati. Ugomba kumureba dore utagejeje aho. Iri kumucika mashini. Ikigucika kiri imbere ngo oya, wakubaye utari wakora nziza. Iyo yazana amazi imbere ugorore ibyo bintu. Ukagorore ikigucika nanone. Tage! Tage! Ugeraho ntagira. Aho. Ugari kumfera cyane. Quando rero bageze aha ngaha bagomba guhagarara bakabanza akamesera akareba ko ibintu byose byiwe birimo neza.
hano gake hagarara aya masuka yawe ugomba kutarenza aya masuka yawe urubaho hano akazamura akageza hejuru urundi kugeza aha ngaha kwiyegereza ukihereza umuzigo biriya nibyo twita kwihereza umuzigo kugira ngo rero tujya turi inyuma tujye gupakira umuzigo wacu hariya mu ikamyo ugeze aho ngaho yehe aho tugendeye genda ongera aho ugura amategeko inyuma gato aho ngaho gato ugomba guhindukira ukareba ikamyo ahagiye ukareba niba neza koko arimo aho ukabona amapine neza ukagenda amapine mbere yo kugenda ukabona ari neza abiri kugura
rebera hakatera bazita wowe yakuye umuzigo wikamyo ubura najya tusubiza muri stock biraba byita gupakurura ahangaha tugiye gupakira muri stock apakuye mu ikamyo ajya kujya muri stock abagomba gushyira umuzigo hagati na hagati muri aka kazu muri kure yakigwa bose salama tugere mbere gato we boss salama Güzel. Aha. Kurbanaya dusigaje icyo avanye gukora. Bana masaka kora. Bigeze aho hagara cyawe aho ugomba kuyatwara. Yegere. Sawa. Waje gukora. Ayi masaka ya. Nayo. Iyo bitageze biragaruye ugiye gukora iki na boro utaragerayo basubira inyuma ariko no bari hano basubira inyuma kandi iyo ukase wugera goro bagasubira inyuma kandi ugera inyuma aho kata iminota yawe tubimarira aho ngaho kata yose umva muri parking nta bintu byo gushakisha gira vuba byo gukora okay iyo bigeze ahangaha hari abagomba kumanura amasuka akayageza hasi yarangiza akiyaka ubwo nta kindi rero ahita akora iki kirapfuwe moro cy'amaperi yawe